karengane kuko nta kufukansiyo nabonye nta yakagari ngira nta yari bungira nta karengane no gushimuta abantu nge ntegereje imodoka yitwa nde bucukundi nose hari ku isahina n'igice bikira satanu z'amanywa kuri uyu wa kabiri tariki 28 z'ukwa gatatu ubwo uyu muturage utuye mu murenge wa Jari mu kagari ka Nyakabungo atararimo kuvuga rumwe n'abanyerondo bari bamuzengurutse naho Seri Kamanda we yibereye kuri telefone yabitaruye no karengane kuko nta kufukansiyo nabonye nta yakagari ngira nta yari bungira nta karengane no gushimuta abantu witwa nge ntegereje imodoka yitwa nde bucukundi nose nose ukora iki mu busanzwe nose ngende umufundi baravuga ko bagufata kuko wakoze iki nange sinamenye ibyo ari yombabwiye ko ntagende n'amaguru banzanira imodoka sinzi icyo nzira ntegereje imodoka iri buntware none se ubu wantangiriraho nanyweraga ubushera ukambwira ko ngiyewe untwari ntubuvugizi none se kinisabani Ibi kandi ntago bigibwa kure n'abaturage bashungereye ibirimo gukorwa n'aba banyerondo ngo kubera yuko ibi bidakwiye ntabwo bikwiye kuko bakabaye baramukomfutse akitaba cyangwa yakanga kwitaba akaba aribwo baza kumutwara bo baje baramubaza baramubwira ati ngwe no turagushaka ku kagari arababwira ati nibabe bati nibamutegereze bamuzane amafaranga uyu mugabo ni inshuti wenda y'umuryango w'abantu sibyo uyu mugabo yatuzanye hano twasanye mu gitondo tuje kumurewa atubwira ko afite ubundi imari imari yarafite n'ubundi n'ingurube yarari kugurisha n'itungo yoroye sibyo noneho tugeze hano yaje aravuga ati mureke tubanze tunywe ubushera mu gihe dutegereje umuntu uri buze kureba iyo ngurube ye kuko ari yamuhamagaye ingurube rero ntago yibwe n'abaturage barabizi n'uwari uyoroye arahari ubwo tugeze hano nibwo mukanya tujya kubona tubona abantu baraje baravuga bati ngo ntabwo uruva hano turagutwara ati ngiye singenda n'amaguru ahubwo mumpamagariza imodoka ntago ikibazo ari ingurube ahubwo ikibazo nago nawe arakimenye nk'uko nabifata nk'uko we baje kumushimuta n'ubundi kuko nago bavuga icyo baje kumufatira neza icyo baje kumufatira ni igiki cy'ingurube niyo korora nayihaye umworozi nk'uko nanjye nayiguze aha n'amafaranga nta kibazo dufitanye umuryango wanjye nta kibazo ufite nta n'icyundega njye abagabo bansanze bati nturenga ibyo biremewe icyo nzira ni iki batijya imbere tujye ku kagari ndabona njye sinjya ku kagari muza n'imodoka singenda n'amaguru akagari karambaza kuko nta kazi kabo nkeneye bati turakujyana ntimuhamagare imodoka n'ubu niyo ntegereje mu minota itarenze 25 haje kujya imodoka y'isuku n'umutekano w'umurenge wa Jari havamo abapolisi babiri n'iruhande rw'uyu muturage bahita bamwambika amapingu yurizwa imodoka ubwo umurongo wa telefone tuvugana na Ingabire Oliva umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'uyu murenge wa Jari yatangaje ko nubwo uyu muturage bataramenya icyatumye atabwa muri yombi n'inzego z'umutekano ariko nanone abaturage batakagombye kubyita ishimutwa ibyo ntabwo nabyita gushimutwa kuba baje kumufata ari nk'uko undi wese bamufata akajya kubaza ibyo akurikiranyweho apfa kuba agiye ku manywa imodoka imutwaye yagaragaye kandi atwawe n'inzego z'umutekano ibyo ntabwo twabyita gushimo twabwo aragiye agiye ku buyobozi arabaza ibyo akurikiranyweho cyangwa se ibyo akekwaho hanyuma arekurwa nk'uko abandi bose barekurwa cyangwa se akurikiranwe ibyo yaba akekwaho kuri ubu muramwagiriza iki inzego z'umutekano nizo zimufite ubwo zifite ibyo zimukurikiranyeho mwebwe nk'ubuyobozi ntacyo mukeka mwaba yabakurikiranyweho oya ku ruhande rw'abaturage bavuga ko ibikorwa nk'ibi bikunze kugaragara muri aka gace ariyo mpamvu basaba ko bakagombye gutabarwa n'inzego zitandukanye aho kugira ngo umuturage aze gutwarwa muri ubu buryo ndetse rimwe na rimwe ngo ajyanwe mu nzererezi bakagombye kuzajya batangariza abaturage igitumye batwaye umuturage muri ubu buryo bamushomboye mu rwego rwo kugira ngo abaturage nabo bazajye babasha kuva mu gihirahiro BTN TV mu murenge wa Jari mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.
Ikibazo cyo kutagira irimbi rusange muri iyi mirenge ya Shingiro Gataraga na Busogo yo mu karere ka Musanze ngo ni ikibazo cy'ingorabahizi kibangamiye abaturage kuko ngo iyo bapfukije umuntu bagorwa no gukora urugendo rurerure cyane rusaga ibirometero 15 bajya gushyingura mu kandi karere dore ko ngo kugeza ubu irimbi bashyingura muri herereye mu murenge wa Mukamira wa karere ka Nyabihu aba baturage bakaba bavuga ko bibabangamira cyane turabangamewe cyane kubera ko ikibazo cy'ubuzima mu nda bafite kugira ngo mu nda buri umuntu noneho bigerekeho no gushaka mu kandi karere irimbi ni ikibazo kitubangamiye cyane uwo mushimbura ni hehe hazigenda kunganira irimbi rya Mukamira mu karere ka Nyabihu kandi bisaba amasaha abiri wenda ku muntu ushoboye kugenda ubwo uri kumva ko ikibazo kibaye guca nta butabazi umuntu afite kugira ngo abone abamuherekeza ni ikibazo iki kibazo kirahari twakigeje no ku badepite basuye umurenge wa Busogo mu karere ka Musanze bivuze ko twebwe nta rimbi dufite murumva ko ari ikibazo gikomeye hari urugendo rumwe ruki kugira aho mujya gushyingura papa urebye ni kilometero nka 17 ni hare nta kugerayo n'amaguru ni ikibazo nyine yine bayobozi turabibabwira bati tuzabasubiza gutyo kubera uburyo bagorwa no kujya gushyingura kure mu kandi karere aba baturage barasaba ubuyobozi ko bwabafasha kubona irimbi rusange hafi kugira ngo bareke gukora urugendo rurerure bajya gushyingura mu kandi karere turasaba ubuyobozi kubera ko aribwo bureberera abaturage bagize uko batufasha baturebera aho batugenera bakaduha irimbi ariko z'ubuyobozi zadufasha kudushakira irimbi yo gushyinguramo mu mirenge itatu ariwo Busogo Gataraga na Shingiro nicyo kibazo dufite badufashije badukorera ibyo ngiye inzego z'ubuyobozi ko zadushakira irimbi kugira ngo tube twashingura ahantu hafi hatatuvunye ikibazo kiratubangamiye niba uretse hadufashe ikatubonera irimbi hafi yabifashije twebwe igafasha n'abandi batoya bagihari twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buvuga kuri iki kibazo maze duhamagaye umuyobozi w'aka karere Bwana Ramuri Janvier ntiyaboneka ku murongo wa telefoni tumwoherereje n'ubutumwa bugufi turangiza gutegura iyi nkuru ataraboneka hagati aho iyi nkuru tukazakomeza kuyikurikirana tukazabagezaho icyo ubuyobozi buvuga kuri iki kibazo mu makuru yacu ataha bitewe no kuba nta rimbi rusange riboneka hafi bigatuma abaturage bapfushije umuntu bakora urugendo rurerure bajya gushyingura mu kandi karere aba baturage baravuga ko iyo umuntu agize ibyago aherekezwa gusa n'inshuti z'inkoramutima cyangwa se bafite ubushobozi bwo kwitegera imodoka abandi bagatinya gukora urugendo rurerure n'amaguru Gasto Nirembere BTN TV Ahagana ku isambiri z'igitondo zo kuri wa kabiri nibwo humvikanye inkuru y'impanuka mu kagari ka Ruyenzi mu murenge wa Kigarama imodoka mu bwoko bwa Toyota ifite plaque numero LAF 795G yagonze umwana umwe muri babiri bagendanaga mu nzira bagemuye inkoko nazo zahise zipfira muri iyo manuka bamwe mu bari ahabereye iyi manuka bagaragaza ko byatewe n'uburangare bw'umuyobozi w'ikinyabiziga turi gutambuka nyine tugiye Nyamirambo Ni modoke iduturuka inyuma iratugonga ako yagonze agiye kwa muganga twari tugeze hano mu ikorosi tugiye nyine Nyamirambo tugeze hano mu ikorosi imodoka nyine tugiye kubona iduturutse inyuma mukubita imuturutse mu mugongo agwamana muri rigore ni mu mutwe wakomeretse ariko imvura yaguye tuhura n'impanuka mu muhanda umuntu yarari kuva mu muhanda avuye mu muhanda umuntu wari utwaye umwana afite inkoko ahita arenga umuhanda aramukubita yikubita hasi arakomeretse bahamagara ambulance iraza imushyira mu modoka bamukorera ubutabazi bw'ibanze ntandaro y'iyo mpanuka nuko umugabo wari utwaye nanuze yari yambaye Raruzu busenti noneho ariko imodoka afite na telefone ku gutwi yari yahengetse umutwe afite na telefone ku gutwi ahita amugonga inkoko zapfuye uko arenye ariko umwana we yagiye kwa muganga umwana w'imyaka 15 na papa wiwe arahari bamanutse imodoka yabagonze ari abana babiri hano umwe yegama hano undi iramuhitanagwamo ari hasi nabonye atahumeka neza abana bari basore babiri bari bari kuri bordira bigendera bisanzwe imodoka nyine ituma umuhanda
umwe abashije kurokoka ariko ndiramo kubise kuburyo bona nababaye ko babyimbye umutwe akaboko kangiritse ubwo nyine nkuko eshanu bari bafite imwe buri burengero reka nyeze jamye hari uri kuzibona ariko gusa amakuru ari hano nuko shoferi yarari kuri telefone kandi rikorose rigoma abantu benshi iyo ukoze amakosa. Umuyobozi w'iki kinyabiziga cyakoze impanuka Kayihura Gaitani abaturage bemeza ko bamukomye mu nkokora ashaka gupakiza imodoka ngo ivanwe aho yaguye irenze umuhanda mbere y'uko urwego rushinzwe umutekano ruhagera rugapima imiterere y'impanuka. Ikibazo twari dufite nuko bari bavuze ngo imodoka yarije kuyitwara turava ntabwo yayikora no batari baza gukora peve. Imodoka ngo yarije gutwara ingi yari tugongeye umwana. Duhita rero tuvuga ko itagomba kuyitwara polisi itari yahagera ngo ikore peve. Turindiriye polisi kwiza gukora peve. Mu byifuzo bitandukanye umwana umwe asaba ko yakwishyurwa inkoko ze zapfiriye muri iyo manuka abandi bagasaba ko ahashyirwa utugabanyamuvuduko. Ndewe icyifuzo cyanjye ni uko nyishyurira inkoko nari yaranwaje zapfuye ni ukuzishyura nyine n'ubutabera bugakorwa kuwo mwana. Bagira ukuntu bashyiramo abantu b'abanyamaguru n'imodoka aho zinyura. Icyifuzo ni uko polisi yagerageza igasa nk'iyongeramo akabaragana muri no muhanda wo mu miduha barahagera ariko ntabwo bahagera amasaha menshi ku buryo hagomba kuba ibyapa byerekana yuko ko hari ikorosi rizinze cyane n'ibyapa na rigori biba byajyamo umuntu akagabanya umuvuduko wo guturuka ruguru cyangwa wo guturuka imbere umuntu yagera kuri dodana agahita agabanya amafera akagenda neza. Umuvugizi w'ishami rya polisi rishinzwe umutekano mu muhanda Senior Superintendent of Police Rene Irere yemeje amakuru y'iyi mpanuka. Igeze aho ngaho tuvuze irenga umuhanda agonga umunyamaguru witwa Mugisha Fabrice imyaka 16 wagendaga ku nkombe z'umuhanda arakomereka. Umwana yari afite inkoko enye avuga yari ajyanye ku isoko izo zahise zipfa hanyuma Mugisha Fabrice we ajyanwa ku bitaro bya Nyarugenge kugira ngo abaganga bamukurikirane. Naho ku cyaba cyateye impanuka yavuze ko mu bisobanuro byatanzwe n'umuyobozi w'ikinyabiziga yavuze ko impanuka yatewe n'ipine yaturitse ariko iperereza rikomeje gukorwa. Iperereza riracyakorwa ni nacyo abaje gupima iyo mpanuka baba bagendereye kugira ngo hamenyekane impamvu nyamukuru yateye iyo mpanuka. Bya telefone rero sinabyemeza ariko umushoferi we aravuga yuko ipine ryamuturikanye akikanga bigatuma arenga umuhanda. Ibyo byose rero ni ukubikusanya hakarebwa impamvu nyamukuru koko yaba yateye iyo mpanuka bitewe n'ibyo umushoferi avuga cyangwa se n'amakuru abaturage batanga kugira ngo hagire ikivamo ari nacyo kizashyikirizwa ubushinjacyaha. Naho ku bigendanye no gushyiraho ibimenyetso biburira abayobozi b'inyabiziga cyangwa utugabanyamuvuduko yakomeje avuga ko binyuze mu bikoranire inzego zibishinzwe zizashyikirizwa ubusabe hakarebwa icyakorwa. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.